muraho ikigano cy'uyu munsi kitwerekeje mu kuvuga ku ngingo igendanye n'abanditsi bandika ibitabo bijye bitandukanye tukatwakiriye umutumirwa muri iki kiganiro agiye kutuganiriza ku bigendanye n'ubwanditsi bwe atubwire n'ubwoko bw'inyandiko aherutse gushyira ahagaragara nicyo izatumarira mbabwiye ko nge nitwatanga imana Francois ariko ndi kumwe n'umutumirwa reka tangire atwibwira muri iki kiganiro murakoze nitwa Gratien KWIHANGANA ndi umufratiri wa diocese ya Ruhengeri paruwasi ya Bumara navutse ku itariki 17 kwezi kwa gatandatu mwaka w'1995 navukiye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nyuma yaho nanjye nza mu Rwanda dutura mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gakenke mu murenge wa Cyabingo ubu ngubu ni muri diocese ya Ruhengeri paruwasi ya Bumara ndi mfura mu muryango w'abahungu bane kuno kuvuga ngo ndi mfura nkurikirwa n'abahungu batatu wacu tura abahungu gusa amashuri abanza nayize ku kigo cy'amashuri abanza cya Muramba kuva mu mwaka w'2002 kugeza mu mwaka w'2007 nyuma yaho nakomereje mu seminari nto yaragijwe mutagatifu Yohani Inkumba nkiga imyaka 6 ni ukuvuga kuva mu mwaka wa 2008 kugeza mu mwaka wa 2013 nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye muri yo seminari nto ya Nkumba nagiye mu rugo ndaruhuka ndetse nitabira n'itorero ry'igihugu ni muri uwo mwaka umwepiskopi yanyemereye gukomereza urugendo rwanjye mu seminari nkuru yaragijwe mutagatifu Yosefu y'Irutongo byumvikane ko natangiye mu seminari nkuru yaragijwe mutagatifu Yosefu y'Irutongo mu mwaka w'2014 marangiriza mu mwaka w'2015 nyuma yaho nakomereje mu seminari nkuru yaragijwe mutagatifu Thomas wa Queen y'Ikabgayi nahize imyaka 3 ni ukuvuga kuva mu mwaka wa 2015 kugeza mu mwaka wa 2018 nyuma yo kurangiza amasomo ajyanye na filozofia muri yo seminari nkuru ya Kabgayi umwepiskopi yanyemereye gukomereza mu seminari nkuru ya Nyakibanda yaragijwe mutagatifu Karori Boromeo natangiye kwiga mu Nyakibanda mu mwaka w'2018 ubu ngeze mu mwaka wa 2 aho nyine mu Nyakibanda tubakiriye muri iki kiganiro twifuzaga kubabaza kuri iyi mpano igendanye n'ubwanditsi mufite ni impano ikomoka mu gisekuru cyanyu cyangwa ni impano mufite ku buryo bwihariye mwebwe mu magambo make impano yo kwandika ni ingabire nahawe n'Imana iyo mpano mufite yo kwandika mwandika mwibanda kuki ubusanzwe nandika inyandiko zikubiyemo inyigisho za filozofia na teolojia izo twita mu gifaransa les articles de philosophie et de théologie hari zasohotse mu kanyamakuru kandi kirwa mu seminari nkuru ikabwa ikitwa Aréopage hari n'izasohotse mu kanyamakuru kandi kirwa mu seminari nkuru ya Nyakibanda kitwa Urunana uretse kwandika ku nyigisho zikubiyemo filozofia na teolojia nandika no ku ngingo zirebana n'ubuzima bwa roho ubuzima bwo gusabana n'Imana mwabitangiye ryari kera nkiri umwana nkiga primaire ndi mu seminari narandikaga ariko ngiye kuvuga igihe natangiriye kwandika inyandiko zagiye ahagaragara ni mu mwaka wa 2016 ubwo nigaga mu seminari nkuru ikabwaye uyu munsi wa none hari igitabo mwatuzaniye iki gitabo cyahinduwe mu rurimi rw'ikinyarwanda mwagihaye iyihe nyito nagihaye inyito igira iti uburyo nyabwo bwo gusenga
umuntu yakinyujijemo amaso abona yuko ari igitabo muvuga yuko mwahinduye mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ese iki gitabo cyanditswe nande, cyari kiri mu zihe ndimi kugira ngo mugishyire mu rurimi rw'Ikinyarwanda? Murakoze. Iyi nyandiko nahinduye mu rurimi rw'Ikinyarwanda yanditswe na Mutagatifu Agustini w'Hippone. Yayanditse mu rurimi rw'Ikilatini. Ni ukuvuga ko kugira ngo mbashe gukora iyi nyandiko mureba, nifashishije inyandiko ebyiri. Yanditswe mu Kilatini na Mutagatifu Agustini we ubwe, ndetse n'indi nyandiko yahinduye mu rurimi rw'Igifaransa. Guhindura iyi nyandiko byabafashe igihe kingana iki? Mwagize iki gitekerezo ryari? Murakoze. Igitekerezo nakigize mu mwaka w'2018 ubwo nigaga mu mwaka wa gatatu wa filozofia mu seminari nkuru y'i Kabgayi. Uwo murimo natangiye muri icyo gihe nawusoje mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2020. Intego mwari mufite cyangwa icyatumye mwumva ko mugomba gufata iyi nyandiko mukayivana muri izo ndimi yari irimo mukayizana mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ni iki cyabakururiye kumva ko mugomba kubishyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda? Iyi nyandiko yanditswe na Mutagatifu Agustini mu rurimi rw'Ikilatini, nisoma bwa mbere nayisomye mu rurimi rw'Igifaransa hari mu mwaka w'2016 ubwo nigaga mu mwaka wa kabiri mu seminari nkuru y'i Kabgayi. Nyuma yo kwisoma yose nasanze ari ibaruwa itagira uko isa, ikubiyemo inyigisho Mutagatifu Agustini yadusigiye ku bijyanye n'uburyo nyabwo bwo gusenga. Mbaze mbona atari byiza kwihererana ubwo bumenyi bwafasha buri mukirisitu gutera imbere mu busabaniramana no gukura mu bukirisitu. Icyo nicyo cyatumye nyihindura mu Kinyarwanda, dore ko inyigisho ikubiyemo ikenewe cyane muri ibi bihe Bikira Mariya adusaba gusenga nta buryarya nk'uko bikubiye mu butumwa yatangiye ikibiho. Tukajya ngo tubabaze ku byerekeranye n'inzira byanyuzemo kugira ngo mubashe gusohora iki gitabo gikubiyemo iyi baruwa ya Mutagatifu Agustini ubwo yandikiraga uyu mugore w'umupfakazi Polba. Byanyuze mu zihe nzira kugira ngo mubashe kubyemererwa? Nyuma yo kugira igitekerezo cyo guhindura iyi baruwa Mutagatifu Agustini yandikiye Polba mu rurimi rw'Ikinyarwanda, nashatse inyandiko y'umwimerere yanditswe na Mutagatifu Agustini we ubwe mu rurimi rw'Ikilatini, hanyuma nshaka n'inyandiko y'iyo baruwa yahinduwe mu rurimi rw'Igifaransa. Byumvikane ko mu murimo nakoze wo guhindura iyi baruwa mu Kinyarwanda nifashishije izo nyandiko ebyiri. Maze gusoza uwo murimo natangiye mu mwaka w'2018 negereye umuhanga mu rurimi rw'Ikilatini ndetse no mu nyigisho n'amateka by'abakurambere ba Kiliziya, musaba ko yamfasha gukosora no kunoza inyandiko nari nakoze. Yitwa Padiri Sebastian Mukurizehe, ni umusaseridoti wa diyosezi ya Byumba, akaba ari umuyobozi w'iseminari nto ya Rwesero. Amaze kubimfashamo negereye Padiri Theodose Mwitegere, umusaseridoti wa diyosezi ya Nyundo, musaba ko yankorera iriburiro ry'inyandiko. Padiri Theodose Mwitegere amaze kunkorera iriburiro, nanditse ibaruwa nyandikira umwepiskopi wa diyosezi yacu ya Ruhengeri, musaba ko yampa imprimatur. Ugenekereje mu Kinyarwanda ni uburenganzira umwepiskopi atanga nyuma yo gusuzuma inyandiko runaka, abuha umwanditsi amwemerera ko inyandiko ishobora gucapwa igashyirwa ku mugaragaro. Umwepiskopi amaze kumpa rero imprimatur, ndabimushimira, negereye maison d'édition cyangwa se ugenekereje mu Kinyarwanda icapiro, nubwo atari cyo bivuga, ubundi icapiro ni imprimerie,
nizo dedisyo sinzi uko twabivuga mu Kinyarwanda ubwo tugirana amasezerano ndabashimira iyi nyandiko imaze kuva mu icapiro nibwo nayishyize ku mugaragaro uyu munsi iki gitabo cyanjye kigizwe n'ibice bine igice cya mbere kigizwe n'iriburiro ryanditswe na Padiri Theodose Mwitegere umusaseridoti wa diyoseze ya Nyundo igice cya kabiri kigizwe n'intangiriro ni intangiriro ngewe ubwanjye niyandikiye igice cya gatatu gikubiyemo ibaruwa nyirizina Mutagatifu Augustine w'Hippone yandikiye Poroba nahinduye mu Kinyarwanda igice cya kane aricyo gisoza muragisangamo isengesho ryo kwiyambaza Mutagatifu Augustine w'Hippone ngewe ubwanjye nyuma yo kuritura Augustine w'Hippone nararyanditse nifuza yuko rishobora gufasha abakristo bashobora kwisunga uwo mutagatifu mu rugendo rwabo rwa gikristo twakomeje kugenda twitsa kuri uyu mutagatifu Augustine nyiri kwandika iyi nyandiko ku buryo bw'umwimerere yashakaga kuvugamo iki muri iyi nyandiko icyo mutagatifu Augustine yaragamije kwari ukwigisha umudamu witwa Poroba uburyo nyabwo bwo gusenga uko tugenda twinjira mu kiganiro niko turi kugenda twunguka ibintu bishya turashaka kumenya mutagatifu Augustine n'uwo mudamu Poroba ni bantu ki ku buryo niyo nyandiko yabo ari ngombwa ko twayifashisha natwe abari kumva iki kiganiro mutagatifu Augustine ni umuhanga ndetse ni umukurambere wa kiliziya yavukiye itagaste mu majyaruguru ya Afurika kuwa 13 ugushyingo muri 1354 aho itagaste ubu ngubu ni mu gihugu cya Algeria amaze kuvuka ababyeyi be bamwise Aurelius Augustinus nyina we yitwa mutagatifu Monica naho papa we ni Patrice Augustine yavutse ari umwana wa mbere iwabo agira n'abavandimwe bavukanye basangiye ababyeyi aribo mushiki we Perpetua ndetse na murumuna we na Vigius Augustine rero amaze kugira imyaka ihagije yatangiye kwiga amashuri abanza yayize iwabo itagaste ayisumbuye ayiga imadore aya kaminuza ayiga ikaritaje arangije kwiga mutagatifu Augustine yabonye akazi abanza kwigisha mu muhi yavukiyemo no kuvuga itagaste hanyuma yigisha ikaritaje ndetse no mu Butaliyani mu muhi wa Milano hagataho sinabahisha ko igihe yari akiri umunyeshuri ndetse n'igihe yari umwarimu yari yarateye Imana umugongo iby'isi byari byaramutwaye irari rimuganza ndetse yaratwawe n'inyigisho z'abamanikeye bemeraga ko habaho umugenga w'icyiza n'ikibi ngira ngo birumvikana ko yari yaravuye muri kiriziya gatolika yarayobotse abamanikeye cyakora kubw'ingabire y'Imana Augustine yaje kugarukira Imana yemera kubatizwa muri kiriziya gatolika nyuma yaho aza kuba umupadiri ndetse aba n'umwepiskopi yatabarutse kwa 28 Kanama mu mwaka wa 430 amaze imyaka 76 yasigiye kiriziya ubukungu bwinshi harimo n'inyandiko ze imwe muri izo nyandiko ni ibaruwa yandikiwe Poroba cyangwa se ni ibaruwa yandikiye Poroba ariyo nahinduye mu Kinyarwanda yego murakoze kuba mutubwiye mutagatifu Augustine wanditse iyi baruwa ariko mukaba muri kugarukamo muti yandikiye umugore bita Poroba uwo mudamu Poroba yandikiye we ni muntu ki Augustine nkuko nabivuze yanditse inyandiko nyinshi muri zo hari ibitabo yanditse ariko
hari n'amabaruwa yanditse nk'umwepiskopi yagishwaga inama n'abantu batandukanye. Hari umudamu rero witwa Proba wamugishije inama. Uwo Proba yari umugore wa Adelfe, umwe mu bategetsi b'Abaromani muri icyo gihe. Bari abakungu kandi bafite umuryango mugari. Sinatinya kuvuga ko Proba yari yaraguye hashashe, kuko bari babayeho neza rwose mu isi y'icyo gihe. Nyamara nubwo yari yarahiriwe n'iby'isi, nyuma yagize ibyago arapfakara. Kuba yari asanzwe ari umukristu byamufashije kudaheranwa n'agahinda no kutiringira ubukungu umugabo we yari yarasize, ahubwo yishyize mu maboko y'Imana, yibanda ku byo gusenga no kuzirikana ijambo ry'Imana umunsi n'ijoro. Nyuma yaho yagishije inama umwepiskopi Agustini ku byerekeye uburyo nyabwo bwo gusenga Imana. Ku bw'ingabire y'Imana, Agustini yandikiye Proba ibaruwa. Iyo baruwa yanditswe hagati y'impera z'umwaka wa 411 ndetse n'intangiriro z'umwaka wa 412, maze amusobanurira ko gusenga ari uguhozaho. Hanyuma mumaze kutubwira ibigendanye n'iyi baruwa cyangwa se uru rwandiko, ni iki gikubiyemo muri iyi nyandiko? Yamugishaga inama ku bigendanye n'iki? Yamugishije inama ku bijyanye n'uburyo nyabwo bwo gusenga. Nyuma yo kutubwira ibi byose, reka dukomeze twinjiramo muri iki gitabo turebe ibikigize. Nk'aha ngaha kuri paje ya 607 muri iki gitabo muvugamo ibigendanye no gusenga, ariko se mu by'ukuri mushingiye kuri iyi nyandiko mwahinduye mu rurimi rw'Ikinyarwanda, aho Mutagatifu Augustine yagiraga inama uyu mupfakazi Proba, mwasanze gusenga yarabisobanuye gute? Mbere yuko mbabwira uburyo Augustine Mutagatifu adusobanurira icyo gusenga ari cyo, rekamanze nababwira aya magambo we ubwe yanditse mu ntangiriro y'igitabo yise Confessiones, tugenekereje mu Kinyarwanda twakita ukwicuza. Muri icyo gitabo Mutagatifu Agustini yanditse amagambo y'Ikilatini: Fecit nos adite et inquietum est cor nostrum, donec requiescat in te. Ugenekereje mu Kinyarwanda, Agustini yaranditse ngo waturemye utwiyerekejeho, none umutima wacu urahangayitse kugeza igihe uzaturiza muri wowe. Byumvikane neza ko Imana iturema yadushyizemo inyota cyangwa se icyifuzo cyo guhora tuyishakashaka. Icyo cyifuzo duhora nacyo gushakashaka Imana nicyo kidutera kuyisenga. Byumvikane neza ko gusenga bidatana n'icyifuzo cyangwa n'inyota ya muntu yo gushakashaka Imana. Mutagatifu rero Agustini ntihahera atubwira ko gusenga ari ukuganira n'Imana nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we, tubigiranye ukwemera, ukwizera ndetse n'urukundo, maze tukayirangamira, tugashyira amizero yacu muri yo, tukayiramya, tukayishengerera, tukayisingiza, tukayishimira, tukayisaba, twisabira ndetse tunasabira n'abandi. Mu myandikire y'iki gitabo hari aho mwageze muvuga ko tugomba guhora dusenga kariko Imana ibidusaba. Mwasanze ari kubera iki tugomba guhora dusenga? Impamvu tugomba guhora dusenga ni ukugira ngo duhore twunze ubumwe bw'indatana n'Imana. Impamvu ya kabiri, nk'uko Mutagatifu Agustini abitubwira, isengesho ni ifunguro rya roho zacu. Turamutse rero tudahaye roho zacu iryo funguro ku buryo buhoraho, twagwingira mu buzima bwa roho, twagwingira mu bukirisitu, ndetse tukaba twanapfa duhagaze, kuko burya gusenga nibwo buzima.
Muri iki gitabo iyo umuntu akomeza kugenda asoma uko mwagiye gishyira mu Kinyarwanda, haraho mugera mukagaragaza yuko Imana itubuza gusenga dusukiranya amagambo. Ibi byo mubisesengura muti? Impamvu Imana itubuza gusenga gusa twifashishije amagambo cyangwa se dusukiranya amagambo, nuko kugira ngo ikiganiro kibe ikiganiro, nuko habaho umwanya wo kubwira, wo guteza amatwi no kumutega amatwi, byaba na ngombwa hakaba n'umwanya wo kumurangamira. Ibyo bikunze kubaho cyane hagati y'abantu bakundana urukundo nyarwo. Igihe dusenga rero tugomba guha natwe Imana umwanya, tugatega amatwi ijambo ryayo, tukajya ikambere mu mutima wacu mu mutuzo, tukagerageza kumva icyo nyagasani atubwira. Iyo niyo mpamvu ya mbere Imana dusaba gusenga tutifashishije gusa amagambo. Ikintu nakongeraho, nubwo nyagasani Yezu Kristu yatubwiye ati nimusenge ubutarambirwa, nimusenge igihe cyose, ariko tugomba kumenya ko gusenga igihe kirekire, ubutitsa no kuvuga amagambo menshi ari ibintu bibiri bitandukanye. Kuvuga igihe kirekire no kwerekeza umutima ku Mana ni ibintu bibiri rwose bitandukanye. Mwadufasha kubidusobanura neza uburyo ibyo bintu bibiri bitandukanyemo. Murakoze. Hari ubwo ushobora kuvuga isengesho rya Dawe uri mu ijuru uri mutekereza ibindi, umutima wawe uri mu mishinga ufite uteganya gukora mu minsi iri imbere, urimo uravuga amagambo ariko umutima wawe urahandi, ntabwo werekeye ku Mana. Ibyo bintu bireba biratandukanye. Ndabaho urugero. Muri Bibiliya haranditswe ko Yezu yakesheje ijoro ryose asenga. Ntabwo Yezu Kristu yaraye ijoro ryose arimo avuga burinda w'umukeraho. Mu isengesho rye yasabanye n'Imana, ashikirana nayo, ayitega amatwi, arayirangamira, arayisingiza, basabana nayo mbese. Ku bw'iyo mpamvu nyagasani igihe atwigisha gusenga ntimugasukiranye amagambo. Yezu ubwe yatwigishije amagambo make kandi ahagije akubiyemo ibyo tugomba kubwira Imana. Ayo magambo akubiye mu isengesho rya Dawe mu ijuru. Nubwo wenda igihe dusenga hari amagambo tuba twabanje gutegura turabwira Imana, hari nawe yandika ku gapapuro bakayishyira mu kebo ahantu runaka, nubwo hari amagambo runaka twongera ku magambo tuba twateguye bitewe n'uko amarangamutima yacu abitubwirije cyangwa bidusabye, ibintu byose tuvuga igihe dusenga, niba dusenga koko nyabyo, bigomba kuba bifite aho bihuriye na biriya n'ari amagambo dusanga mu isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Yezu Kristu rero yatubujije gusenga dusukiranya amagambo nk'abatazi Imana, ubwe atwigisha amagambo make kandi ahagije twakagombye kwifashisha igihe dusenga, ubundi tugaha umwanya Imana, tukayirangamira, tukayishengerera, tukayiramya, tukayitega amatwi mu mutuzo, mbese tukareka tukumva uburyohe bwo kuyirangamira. Ese ko dukunda kwibaza impamvu Imana idushishikariza gusenga dusaba, kandi yo iba izi neza icyo dukeneye na mbere yuko tuyibisaba, ni ukubera iki idushishikariza gusenga dusaba? Tugendeye ku nyigisho yatanzwe na Mutagatifu Agustini, nabasubiza ko ari ukugira ngo duhore tuyirangamiye, tutibagirwa ko ari yo itubeshejeho, tukaba twakibwira ko twihagije, tukibagirwa ko ibyiza byose biva kuri yo, kandi ko kubana nayo mu bumwe bw'indatana ari cyo cyifuzo cy'umutima wacu, ari cyo cyiza tuzabona, maze tukabona umunezero uhoraho kandi usesuye.
Ikindi kintu cya kabiri nababwira ni ukugira ngo idukanguremo ibyifuzo byacu igihe tuyisenga, maze tuyifungurira umutima wacu wose, nta na kimwe tuyikinga, tuganire nayo nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we. Muri iki gitabo hari uko umuntu agenda gisoma niko agenda ahura n'izindi ngingo zigiye zitandukanye zagiye zikomozwaho. Imana idusaba guhora tuyisaba, ariko se mu by'ukuri twasaba iki Imana mu gihe turi kuyisenga? Yesu Kristo ubwe yatwigishije ibintu birindwi twakagombye gusaba Imana igihe dusenga, bikubiye mu isengesho rya Dawuri mu ijuru. Icya mbere, dusabe ko izina ry'Imana ryubahwa. Icya kabiri, ingoma yayo yogere hose. Icya gatatu, icyo ishaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Icya kane, tujye dusaba Imana ko yaduha ifunguro ridutunga uyu munsi. Icya gatanu, tuyisabe imbabazi z'ibyaha byacu. Icya gatandatu, tuyisabe kudutabara no kutugoboka mu bitwoshya ndetse no mu bishuko duhura nabyo. Icya karindwi, aricyo cyanyuma Yesu Kristo yatwigishije, yadusabye ko twajya dusaba Imana kudukiza icyago cyose. Murakoze kutubwira ibyo bintu birindwi bikubiye mu isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Yesu Kristo yatwigishije tugomba gusaba Imana, ariko nubwo iri sengesho turyifashisha buri munsi nk'abakristo, ntabwo ariko tubisobanukiwe neza. Ese mushingiye kuri iyi nyandiko Mutagatifu Augustine yashyize ahagaragara na mwahinduye mu Kinyarwanda, mwadusobanurira izo ngingo uko ari zirindwi zikubiyemo ibyo tugomba gusaba, mu ncamake icyo tugomba kuzirikanamo koko? Nk'uko nari maze kubivuga, hari ingingo zirindwi zikubiye mu isengesho rya Dawuri mu ijuru, ari nazo zikubiyemo ibintu by'ingenzi twakagombye kujya dusaba Imana mu isengesho ryacu. Ikintu cya mbere tuyisaba, turavuga tuti: Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Icyo gihe tuba twiyibutsa twebwe ubwacu ko tugomba kwifuza ko izina ry'Imana ryo rihora ritagatifu iteka ryose, riba ritagatifu n'imbere y'abantu. Ni ukuvuga ngo ntirisuzugurwe, ibyo bikaba atari Imana bifitiye akamaro, ahubwo bigafitiye abantu. Ingingo ya kabiri iragira iti: ingoma yawe yogire hose, cyangwa se ngo ubwami bwawe nibuze. Iyo dusenga tuvuga ayo magambo tuti ingoma yawe niyogere hose, cyangwa ngo ubwami bwawe nibuze kandi buzaza, twabishaka tutabishaka, twerekeza icyifuzo cyacu kuri ubwo bwami cyangwa se kuri iyo ngoma y'Imana, kugira ngo iyo ngoma y'Imana idusange no kugira ngo tuzayigiremo umwanya. Iyo tumaze kuvuga tuti rero ingoma yawe yogere hose, turavuga tuti icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Icyo gihe tuba dusaba Imana kuyubaha kugira ngo dukore ugushaka kwayo nk'uko gukorwa n'abamarayika bayo mu ijuru. Nyuma yaho turavuga tuti ifunguro ridutunga uriduhe none. Iryo jambo none risobanura igihe cy'ubungubu. Ku ruhande rumwe tucyambarizamo Imana tuyisaba ibidutunga muri ubu buzima bishushanywa byose n'izina ry'ikirusha ibindi akamaro, ni ukuvuga umugati. Ku rundi ruhande tuba dusaba isakramentu ry'abemera dukenera muri iyi si, atari kugira ngo tubone gusa umunezero muri iki gihe, ahubwo no kugira ngo tuzagire umunezero uhoraho. Iyo tumaze gusaba Imana rero ko yaduha ifunguro ridutunga uyu munsi, turayibwira tuti utubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Icyo gihe
tuba twiyibutsa ko tugomba gusaba no kugira icyo dukora kugira ngo turonke iyo ngabire y'imbabazi z'ibyaha byacu. Aha ngaha ndagira ngo mbibutse ko Yesu ubwe yavuze ati nimutabarira ababacumuyeho n'Imana ntabwo izababarira ibyaha byanyu. Impamvu tuvuga tuti utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Aha ngaha ndashishikariza abakristo n'abanyarwanda ndetse n'abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda kongera kuzirikana kuri ayo magambo. Ese koko igihe ubwira Imana uti utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, uba wamaze kubaho arira abagucumuyeho? Cyangwa ubwira Imana uyisaba ko kubabarira ibyaha byawe utarababarira abagucumuyeho, ukibafitiye inzika, ukibafitiye uburakari, ukibafitiye umujinya? Byaba byiza rero mbere yo gusaba Imana imbabazi tubanje kubabarira natwe abaducumuyeho, kugira ngo tutaza kuyibeshya igihe tuyibwira tuti utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Iyo tumaze gusaba Imana ko itubabarira ibyaha byacu, turayibwira tuti ntudutererane mu bitwoshya. Icyo gihe tuba dusaba ko tubuze ubuvunyi bwayo, tutabeshywa, tukagwa mu gishuko, tukagandazwa n'ububabare. Nyagasani atuye hafi, ntadutererane mu bitwoshya. Turi abanyantege nke, turamutse tubuze ubuvunyi bwayo, ubuvunyi bw'Imana, dushobora kugandazwa n'ububabare, tugatsindwa n'ibishuko. Ariko kuko itadutererana, iduhora hafi, iyo twemeye koko ikadutabara, tukayemerera ibishuko turabitsinda. Icyanyuma dusaba Imana mu isengesho rya Dawe uri mu ijuru ni ukudukiza ikibi, ahubwo udukiza icyago. Icyo gihe tuba twibutsa roho yacu ko tutaragera mu buzima bwiza, aho tutazongera guhura n'ikibi na kimwe. Ijambo ikibi nubwo ari ijambo rimwe gusa, rikubiyemo amagorwa yose, ibibi byose bishobora kugariza muntu bikamutera kubabara, guhangayika. Ngira ngo urumva neza yuko Yesu Kristo mu buhanga bwe ntagereranywa yadushakiye ijambo rimwe gusa tubwira Imana udukize icyago, udukize ikibi. Tukaba dusabye Imana kidukiza ibyago byose bitwugarije, amagorwa yose, imibabaro yose dufite. Ijambo rimwe gusa rikubiyemo byinshi kugira ngo tutaza kurondogora, tutaza gusukiranya amagambo. Ayo magambo ya nyuma y'isengesho rya Dawe uri mu ijuru aragenda akagera kure cyane, ku buryo mu magorwa yose umukristo yabamo, iyo ayavuga turi Imana iminiho ye asuka n'amarira, rwose nyagasani yumvira muri iryo jambo ibibi byugarije wa muntu yifuza gukizwa. Twari dukeneye rero ayo magambo Yesu yatwigishije kugira ngo ajya twibutsa ibyiza tugomba gusaba Imana, ibyiza birindwi nk'uko nabigarutseho. Murakoze kubigarukaho mukanabisobanura. Ariko kandi nanone iyo ukomeza gusoma muri iki gitabo ubona yuko niyo umuntu abisesengwe no mu buzima busanzwe, uko tubisabye byose ntabwo ariko tubihabwa. Kandi mu by'ukuri ni Yesu umaze kutwereka inzira tugomba kubinyuzamo n'icyo tugomba gusaba gikwiriye, ariko ugasanga buri gihe uko tubisabye Imana atari ko ibiduha. Ni ukubera iki? Impamvu ituma hari ibyo dusaba Imana ntibiduhe ni uko biba bidahuje n'ugushaka kwayo. Ibyo biratwereka ko hari ubwo tuba tutazi gusaba Imana ibyatugirira akamaro bihuje n'ugushaka kwayo. Ibyo bikaba cyane cyane igihe turi mu bibazo. Kubera ko ibibazo duhura nabyo muri ubuzima akenshi cyangwa se buri gihe biragora kubyihanganira, dore ko biba bitandukanye n'ibyifuzo bya kamere yacu, maze tugasaba Imana gukizwa buri kibazo duhura nacyo, ndetse n'umusaraba twakagombye kwemera guheka, tukaba twabwira nyagasani ngo udukize ntadushaka kuwuheka. Icyo gihe rero uramutse usabye Imana ibidahuje no gushaka kwayo, ukayisaba yuko yagukiza umusaraba, kandi Yesu yaravuze ati ushaka kunkurikira ntiyemera heka umusaraba we,
hari ubwo nyagasani rwose ataguha ibyo wamusabye kuko yabidahuje no gushaka kwayo. Ngira ngo urumva ko muri icyo gihe tuba dusaba ibidahuje no gushaka kw'Imana. Igitabo duhaye rero ntitukibwire ko Imana iba yadutereranye, ahubwo tujye tuzirikana ko hari imibabaro cyangwa amagorwa adufitiye akamaro kugira ngo bidukize irari ryo kwikuza, kugira ngo bisuzume kandi bidukomezemo umugenzo mwiza wo kwihangana kwacu guteganyirijwe ibihembo byinshi kandi byiza cyane, cyangwa se kugira ngo bitubere igihano cy'ibyaha byacu maze tubihandagurweho hakiri kare nk'uko Mutagatifu Augustine abivuga muri iyo baruwa. Ndi mpamvu nyagasani ashobora kutadukiza ibyo byago biba byatwugarije kugira ngo bitwigishe kuyigarukira, yuko hari igihe ibyago duhura nabyo bitwigisha kugarukira Imana. Ibyo bibaho rwose. Ndi mpamvu umuntu atakirengagiza nuko hari igihe nyagasani areka tugahura nabyo kugira ngo bidufashe gukomera mu kwemera ndetse no mu kwizera. Icyo gihe rero nyagasani nibyo aba yumvise isengesho ryacu, ariko we mu buhanga bwe azi icyo dukeneye arakiduha. Byaba ari ngombwa yuko dukomeza guhura na bya bibazo, guheka wa musaraba, nyagasani akabiturekera. Icyakora nyagasani numugira neza kandi aradukunda, ntabwo yatureka ngo turemererwe n'imitwaro tutashobora kwikorera. Aradutabara rwose, akatuba hafi kandi akadushyigikira. Akaba ariyo mpamvu ngira ngo mbabwire ko mu magorwa n'ibigeragezo ndetse n'ibibazo bitandukanye duhura nabyo muri ubuzima bwa hano ku isi, tutakagombye kwijujutira Imana ngo twibwire ko yadutereranye, ahubwo tugomba guhora tuyishimira kuko muri icyo gihe niyo iba ikitubeshejeho. Imana y'ubwayo rero tujye tunibuka no kwishimira kuko idashobora kwemera ko dushukwa birenze imbaraga zacu, ahubwo iduha uburyo bwo kwivana mu bishuko n'imbaraga zo kubyihanganira nk'uko tubisanga mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo n'umwandikiye Abanyakorinti umutwe wa 10 umurongo wa 13. Ahangaha nagira ngo mbibutse yuko igihe dusenga dusaba Imana ikintu runaka, twakagombye kujya dusoza isengesho ryacu twifashishije ya magambo Yesu Kristo yavuze ari mu murima wa Getsemani ati, ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Maze ibizatubaho kuba ugushaka kw'Imana tujye tubyakirana ibyishimo kuko biba ari byo byiza bidukwiriye bidufitiye akamaro kurusha bya bindi byari kutubaho kuba ugushaka kwacu. Mumaze kudusobanurira akamaro k'isengesho n'impamvu Imana idusaba gusenga tuyisaba, mwana tweretse neza n'uburyo tugomba kuyisabamo bihereye ku isengesho rya Dawe uri mu ijuru Yesu Kristo ubwe yatwigishije, aho mwagaragaje ingingo zirindwi zashingirwaho mu gusaba cyangwa se ibyo twasaba birindwi. Mwana bidusobanuye ni byiza, ariko kandi nanone twanabonye ko hari n'ibyo dusaba ntitubihabwe. Mwana bikomojeho, nimugerageze kutwereka mwifashishije inyandiko ya Mutagatifu Augustine yanditse abisobanuriramo uyu mugore Poloba. Mubona iyo umuntu asabye ariko Imana ntimusubize yabyifatamo gute? Icya mbere ni ukwakira ibitubaho, kubyakira byaba ari bibabaje tukabyihanganira tukagerageza kwiyumanganya. Muri uko kubyakira no kubyihanganira tugakomera ku isengesho, tugakomera ku isengesho, ntiducike intege kuko na Yesu ubwe igihe ari ku musaraba nk'uko tubisanga mu ivanjiri kwanzwe na Mutagatifu Luka yakomeje gusenga kugeza ubwo avuye mu mwuka. Icya gatatu
tugomba kwemera kunga ubumwe na Yesu Kristo mu mibabaro ye. Ahangaha ndagira ngo ngire icyo nongeraho. Mu buzima busanzwe umuntu yifuza kubana n'uwakunda, bakabana mu bihe byiza, mu bihe by'ibyishimo ndetse no mu bihe by'amagorwa. Yari inshuti nyanshuti, ntabwo ibihe by'ibyago biza ngo ube wata mugenzi wawe wigendere, ahubwo na ya mibabaro murayisangira mugafashanya. Nimwibuke neza yuko abigishwa batatu Yesu Kristo yajyanye nabo ku musozi wa Tabor, aho yihinduriye ukundi, bagasabagizwa n'ibyishimo ku buryo bifuzaga no kuhaguma. Izo nkora mutima ze nazo yabwiye ati muze tujyane gusenga mu murimo wa Getsemani. Igihe rero twifuje kunga ubumwe na Yesu Kristo, tujye tuzirikana yuko Yesu Kristo yaranababaye, tugomba kunga ubumwe nawe mu mibabaro ye. Tugero tugomba kwemera ko ibyo byago turimo, iyo mibabaro dufite, tukemera yuko idufasha kunga ubumwe na Yesu Kristo mu mibabaro ye, natwe tugaheka umusaraba. Kandi umusaraba duheka tuba turi kumwe buri gihe na Yesu Kristo. Icyo ngira ngo nongereho kindi nuko igihe cyose dufite umusaraba duheka, tujye tuzirikana yuko tutari twenyine, ke dushimira Imana kuko ibituri hafi. Iyo ubwayo itaratereranye Yesu Kristo, natwe ntabwo ijya idutererana. Nituramuka twanze guheka umusaraba mu bwiyumanganye ngo dukomere ku isengesho no muri icyo gihe, n'ubundi tuzakomeza tubabare. Tubabare nka cya gisambo cyo hirya. Ariko nitwemera umusaraba wacu, tukemera kubarana na Yesu Kristo, tuzaronka amahirwe nk'ayo wa wundi warubambanwe na Yesu Kristo yaronse, amaze kumubwira ati nyagasani nugera mu bwami bwawe uzanyiboke. Ikindi nasoza mvuga cya kane twakagombye gukora igihe hari ibyo twasabye Imana ntibiduhe, kandi dukomeje kubaho tubabaye mu magorwa, mu bigeragezo, mu byago runaka, ni ugukomeza gukomera mu kwemera no mu kwizera. Tukemera yuko Imana ituri hafi kandi dukunda, tukizera yuko idushakira icyiza. Ahangaha ndagira ngo mbwire abantu yuko ibyiza Imana idusezeranya ntabwo ari byo muri ubu buzima gusa. Shobora kutagukiza muri ubu buzima ikibazo runaka kikugarije, ariko ikaguha ingabire yo kubana nayo mu ihirwe ry'ijuru. Ubu si ninde wakifuza kubaho mu mudamararo kuri iyi si, ariko nyuma y'ubuzima bwa hano ku isi akabaho nabi. Ariko nyagasani burya igihe atadusubije, tujye tuzirikana yuko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima, kandi nyabuzima, kandi bwiza kurusha ubu ngubu, kandi buhoraho iteka. Ku nyagasani nabwo yiteguye kubuduha. Ariko se nkamwe mu bucukumbuzi mwagize no mu nyandiko mwagiye musoma, cyane cyane nk'ingiyi yanditswe na Mutagatifu Augustine, mubona hari ikintu kimwe byibura umuntu yasaba Imana byanze bikunze kakimuha? Kirahari rwose, nta kindi ni ukubana nayo, kandi kirahagije. Kubana n'Imana nicyo cyiza gisumba ibindi byose. Uri kumwe n'Imana ntabwo bugira bukugira icyo utakaza, kandi ikindi kintu kiba kiguhangayikishije yuko ufite Imana kandi yonyine irahagije. Ntekereza yuko ari cyo cyateye n'umuririmbyi wa Zaburi kuririmba aya magambo. Umuririmbyi wa Zaburi aragira ati, ikintu kimwe nasabye Uhoraho kandi nkaba ngikomeyeho, ni ukwiturira mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ukubaho kwanjye, kugira ngo mpore nirebere uburanga bw'Uhoraho kandi niyite ku ngoro ye ntagatifu. Ese mu Kristo, ese mu Nyarwanda, wowe ni ikihe kintu wasabye Imana kimwe gusa kandi ukomeyeho,
ukabutekereza yuko nukibona nta kindi kintu kirenze icyo uzabukeneye ndetse nta n'ikindi kintu uzabukeneye koko kuyo uzavuga uti iki kirampagije nta kindi kirenze nta kindi nshaka uruhesa bizirikaneho ashaka igisubizo gusa ngende ku nyigisho ya mutagatifu Augustine icyo kintu nta kindi nkuko umuririmbyi wa Zaburi amaze kubitubwira mu kubana n'Imana tugahora iteka tuyirangamira ibyo rero tuzabifashwamo n'isengesho isengesho no gukurikiza inama ivanjiri itugira tunyurwe no kubana nayo nta kindi tuzaba tugikeneye nkuko mutagatifu Tereza wa Avila yabivuze Imana yonyine irahagije nidusaba rero kubana n'Imana mu bumwe bw'indatana nyagasana azabiduha kandi nitubibona bizaba biduhagije nyuma yo kudusobanurira ibingibi reka tugaruke nanone nko kuri page ya 10 n'iya 11 ni igice mwahariye intangiriro y'iki gitabo mwaragize muti inyigisho za mutagatifu Augustine n'ubukungu ku bantu b'ingeri zose n'ibihe byose by'umwihariko ku bashaka guhinduka kwisubiraho no kugarukira Imana bidatinze kubera iki izi nyigisho za mutagatifu Augustine muziha iki kigereranyo murakoze nibyo koko inyigisho za mutagatifu Augustine zikubiyemo ubukungu bwinshi ufitiye akamaro abantu b'ingeri zose ndetse n'abantu b'ibihe byose bashaka kugarukira Imana impamvu ya mbere nuko mutagatifu Augustine ibyo yanditse ntabwo ari ibyo yatekereje gusa nibyo yabayemo ubwo yagiye kure y'Imana azingaruka zo kuba kure y'Imana azingaruka zo gutera Imana umugongo nubwo yateye Imana umugongo ariko yarayigarukiye yakoze urugendo afite icyo kutubwira ko kuko we ibyo atubwira ibyo twigisha yabibayemo mu rugendo yakoze hari aho yanyuze hari aho yavuye hari naho yageze amaze kugarukira Imana yatangiye kubona ubwiza uburyohe bwo kubana n'Imana kubw'ingabire y'Imana yagarukiye Imana ibyo avuga rero ibyo yandika n'ibyo yabayemo arabizi neza iyo rero yandika iyo atwigisha tuba dukwiye kumutega amatwi tukanamufatiraho urugero ndahamya neza yuko Augustine yashyize mu bikorwa bya bindi dukunze kuvuga ngo imvugo n'ingiro bihure imvugo ye n'ingiro ni ibintu bihuye arigisha ati tugarukira Imana ntabwo ari mugarukira Imana urugendo nawe arurimo yararukoze nimuze dufatanye ibyo twese turabikeneye muri iki gihe ke dukeneye abahamya b'impuhwe z'Imana abaduhamiriza uburyo Imana igoboka abanyantege nke uburyo Imana igendana natwe mu rugendo rwo kwigarukira Augustine rero ni umuhamya w'ubuntu bw'Imana ni umuhamya w'ibyiza byo kubana nayo yaronse nyuma yo kwitera umugongo atarayigarukira niyo mpamvu mbabwira ko umuntu wese wakagombye kwifuza kugarukira Imana ashobora kwifashisha inyigisho za mutagatifu Augustine akifashisha n'amateka y'ubuzima bwe iyi nyandiko igenewe bande bo mu kihe cyiciro ndavuga iki gitabo gikubiyemo iyi nyandiko mwahinduye mu rurimi rw'ikinyarwanda iyi nyandiko igenewe abantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda yewe n'abatari abakristo gatolika bashobora kuyisoma yabagirira akamaro nabararikira mwese kuyisoma kandi Imana izayibafashemo gusa nimujya muyisoma mujye mwibuka gusabira n'uwayihinduye mu kinyarwanda kugira ngo ntazaba nk'ababigisha amategeko n'abafarizayi bahambira imitwaremereye ariko bo ntibayikozeho n'imitwe y'intoki
Murakoze, reka tugane ku musozo w'ikiganiro twagiranye namwe cyagarukaga kuri iki gitabo gikubiyemo iyi nyandiko ya Mutagatifu Augustine ubwo yayandikiraga uyu mugore Poloba, mukaba mwarayihinduye mu rurimi rw'Ikinyarwanda mushingiye kubikubiye kuri iyi nyandiko. Mu ncamake, murabona nyuma yuko mumaze kuyishyira ahagaragara igiye guhindura iki mu mibereho y'abakristo ndetse no kubatemera bumva ururimi rw'Ikinyarwanda mwayishyizemo? Icyo ntekereza ko iyi nyandiko izafasha abazayisoma, icya mbere ni ukunguka ubumenyi. Nibamara kunguka ubwo bumenyi, buzabafasha guhindura n'uburyo bwo kubaho, uburyo bwo gusenga. Icya kabiri gifitanye isano n'icyo cya mbere. Iyi nyandiko abazayisoma nifuza ko yazabafasha gutera imbere mu bukirisitu, yazabafasha gutera imbere mu busabaniramana, yazabafasha kumenya ko gusenga atari ukusukiranya amagambo, yazabafasha kumenya ko gusenga atari ukuvuga gusa, gusenga ni ukuganira n'Imana ukayibwira ukayitega amatwi. Nifuza yuko iyi nyandiko yazafasha abazayisoma kumenya ibyiza twakagombye gusaba Imana igihe dusenga, twisabira cyangwa se dusabira abandi. Nifuza ko iyi nyandiko yazafasha abazayisoma kumenya ko igihe hari ibyo twasabye Imana ntibiduhe, atari uko ibitadukunda, atari uko iba yadutereranye. Tujye tuzirikana yuko no kuba tukiriho ni kubw'ubuntu bwayo, ahubwo twakire ibyatubayeho, tubyihanganire niba bitubabaje, niba bitugoye, dukomeze kubitura Imana mu isengesho ryacu, twemere kunga ubumwe na Yesu Kristo mu mibabaro ye, twemera kandi twizera ko nidutunganira Imana nyuma y'ubuzima, natwe Nyagasani azaduha kubana nayo, kubana nawe mu ihirwe ry'ijuru hamwe n'abatagatifu n'abamarayika na Yesu Kristo nyine ndetse n'umubyeyi wacu Bikira Mariya. Iyi nyandiko kandi nizeye ko izafasha abazayisoma kumenya ko kugira ubukungu, kwamamara, kugira ibyubahiro, kudamarara muri iyi si atari byo soko y'umunezero nyawo. Ibintu dufite tuje tubisangira bidufashe kubana gipfura, ariko kandi tumenye ko atari byo bizaduha umunezero uhoraho. Umunezero uhoraho, umunezero nyawo ni ukubana n'Imana mu bumwe bw'indatana. Kuba Poloba yaravumbuye iryo banga, we wari umudamu wasigiwe ubukungu bwinshi n'umugabo we, afite umuryango mugari ubayeho neza kandi umwitaho, ariko akemera akashaka kurangamira Imana no kuyikomeraho mu isengesho rye, biratwereka neza ko ubukungu bw'isi atari ubwo kwiringirwa, burayoyoka rwose. Aho kugira rero ngo dute igihe cyacu dushaka ubukungu bw'isi, nitumenye mbere na mbere ikinyenzi. Twibuke ya magambo Yesu yabwiye Marita ati, "Marita, Marita, Marita, urahihi bikanwa na byinshi, ariko ikingenzi ni kimwe, ni ukubana n'Imana." Tubisaba Imana, tubiharanire kandi tubisabirane. Ku buryo bw'umwihariko ndashimira Imana n'umubyeyi Bikira Mariya bambaye hafi muri uyu murimo natangiye, nkaba ngugejeje ku musozo. Sinareka kubabwira ko nshimira na Mutagatifu Augustine, niyambaza kenshi musabanga ntakambire ku Mana muri gahunda zanjye harimo n'iyi ngiyi. Ku mwanya wa kabiri ndashimira umwepiskopi wa diyosezi yacu ya Ruhengeri wampaye imprimatur, akemera ko iyi nyandiko icapwa kandi ko ishyirwa ku mugaragaro.
ku mwanya wa gatatu ndashimira Padiri Sebastian Mukurizehe umusaseridoti wa diocese ya Byumba akaba ari umuyobozi w'iseminari nto ya Rwesero wamfashije kunoza neza iyi nyandiko. Ku mwanya wa kane ndashimira Padiri Theodose Mwitegere wemeye kuyikorera iriburiro. Mu magambo make nabona ababwira bamfashije kugira ngo bashe tunganya neza uyu murimo natangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani nkaba ngusoje muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Ariko nubwo ntarondoye amazina yabo ndazirikana n'abandi bose bamfashije, abafratiri bagenzi banjye, abadiakoni, abapadiri ndetse n'abandi bakirisitu bamfashije mu buryo butandukanye. Imana ibahe guhorana nayo mu bumwe bw'indatana, nicyo cyiza kiruta ibindi byose mbasabira ku Mana kandi mbifuriza. Murakoze cyane, turabashimiye ku kiganiro cyiza tumaze kugirana namwe. Twizera ko n'ubutani tubakenera muzabitwemerera. Nta kibazo rwose, nditeguye. Turabashimira namwe mwabanye natwe muri iki kiganiro mukemera kudutiza umwanya wanyu wo kudutegamo amatwi. Turabashimira, naho utaha mu zindi ngingo tuzakomeza kugenda tuganiraho. Twizera ko byinshi bikubiye muri iki gitabo muzabasha kubyiboneramo umunsi mwabashije kugisoma. Turabararikira kugira kitazabacika kuko kirakungahaye ku buryo butsitse cyane. Njye nitwa Tangimana Francois, ariko nari kumwe n'umutumirwa muri iki kiganiro Gratien KWIHANGANA, umufratiri wa diocese ya Ruhengeri. Mugire amahoro y'Imana mwese.